Hello guys, welcome Smart Income Hubs. Nongeye kubasuhuza murakaza neza. Iyi ni kuri ya YouTube channel yanyu mumenyereye Smart Income Hub. Muri iyi video tugiye kuba twarebera hamwe, nababwiye yuko iyi channel igiye kugibagezaho uburyo wakorera amafaranga kuri online wifashishije telefone yawe, ndetse ukabasha kuba wakorera amafaranga. Akenshi na kenshi uzajya wumva ati ushobora kuba waba wahitamo kuba wakorera amafaranga cyangwa se amafaranga akaba yagukorera. Gusa icyo nabasaba, amafaranga mwagakwiye kuba yabakorera. Gusa icyo tugiye kuba twarebera hano muri no YouTube, kuri no YouTube yacu tugiye kuba twarebera hamwe business tugiye kuzisobanuraho kuva ku ntangiriro ukagera ku musozo. Buri kantu kandi uzamenya amakuru arambuye kuri no social media iyi business, niba uyikeneye ku buryo nawe watangira umwaka umeze neza cyane usobanutse, maze ukabasha kuba wakorera amafaranga nkawe, ukajya wicara wigendeye mu kandi kazi uzi ko amafaranga yawe y'umunsi ari buze kwinjira, cyangwa se mu gihe utanakagiyemo ariko ukabuze yuko amafaranga yawe y'umunsi ari buze kwinjira cyangwa se ay'ukwezi. Muri iyi video tugiye kuba twatangirira ku gice cy'ukuntu wafungura, uko wafungura iyo business cyangwa se n'uburyo ki wayibona nzabasobanurira. Gusa uyu mwanya tugiye kuba twanyaruka, tubanze turebe product tubasha kuba twakifashisha maze tukabasha kuba twakorera amafaranga. Ariko ubu ngubu tugiye kuba twakifashisha product zimara umwaka ku buryo zinjiza amafaranga buri kwezi, ugomba kuba wagena umushahara uhoraho. Gusa icyo turi buze kuba twarebera hamwe ni iki ngiki. Izo business zigiye zirimo, ni business imwe ariko irimo ibice bigiye bitandukanye, aho ushobora kuba wagura y'iminsi 45 cyangwa se ukagura n'iy'umwaka. Ibyo ngibyo birahari byiza cyane, maze ndagusobanurira akantu ku kandi. Iyi business ni real business yagufasha. Gusa icyo tugiye kuba twarebera hamwe, tugiye kuba twareba hano business y'umwaka. Business y'umwaka urimo urayibona hano, urabona ni welcome, itanga ikaze kuri ku bantu nyine bashobora kuba baba businessman ba online muri uyu mwaka wa 2026. Gusa icyo usabwa ni ukureba iyi video ikagera ku musozo. Niba uri mushyashya wibuke gukanda subscribe, ufungura akazogera kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byacu binyura hano kuri no YouTube channel yacu. Umuntu uzayikurikirana iyi YouTube azabasha kuba yabisobanukirwa uburyo bwa nyabwo bwo kuba yakora amafaranga kuri online. Urabona ahangaha aho bagusaba hari product, ahangaha ni igicuruzwa tuba tuguze cyangwa se tuba turimo ni igicuruzwa tuba tuguze. Ubundi muri makeya price ni igiciro gihwanye n'iki gicuruzwa. Ahangaha ni level, hari level ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane. Ahangaha urimo urabibona ahangaha uko bimeze. Income, aha ni amafaranga zinjira buri kwezi. Ahangaha ni kuri business new iya product. Ibi ni ibicuruzwa rero bimara umwaka. Amafaranga zinjira mu gihe washoye mu 2026 urimo urabibona na hano hirya. Hano available quantity ni igihe cyangwa se ni igihe product yawe waguze izarangira. Total revenue, ahangaha ni amafaranga zaba yinjiye akusanyijwe hose hamwe arayo washoye nayo uzaba umaze kuba warabikuje, bizahora ari 155,880. Ahangaha return assets, ahangaha ni mu buryo kinyine nakugarukira ijana. Ahangaha nakugarukira ku ijana. Ahangaha urimo urahabona. Ahangaha urabona iyi product ya 75 ya 180, ahangaha 290. Gusa ukurikirana akantu ku kandi, please ukurikirana akantu ku kandi. Iyi business izaguhindura ubuzima maze nawe utangire kuba wakinjiza igiceri cya mbere wifashishije online, wifashishije telefoni yawe. Kandi ibi bintu abantu babimenye, hari benshi cyane bazi iyi business, gusa nkaho utayizi
ubwo ngubwo urasabwa gukurikirana akantu ku kandi. Abayizi bari basanzwe bayizi bayimazemo igihe buriya bizinesi iba iri gutanga inyungu abantu benshi cyane ntabwo bapfa kuba bayamamaza. Gusa abayizi ni munyandikire muri komenti maze musobanurire maze bagenzi banyu nabo babashe kuba bamenya ubu buryo. Warakujya umenya ikintu ukihererane, hari n'abandi baba nabo bagikeneye bakibyaza umusaruro. Nongera kubifuriza n'umwaka mushya muhire wa 2026 tugiye kuba watangira. Iminsi ni mike cyane tugahita twinjira mu mwaka wa 2026. Twagiye ku buryo ki tugiye kuba twatransaction amafaranga yacu akajya kuri account isanzwe nyifite ya OSP. Gusa icyo usabwa wowe kurikira akantu ku kandi. Tugiye kuba twakora log in muri account yanjye. Nzabasobanurira akantu ku kandi. Turi buze kwifashisha iyi application bita OSP. Iyi application ya OSP urimo urayibona ahangaha. Iyi ahangaha niyo tuba twifashisha iyi application yacu ya OSP. Wayibonye uko imeze, ni iyi ngiyi niyo tuba tugiye kwanyuraho kugira ngo twinjire dufungure tujye muri log account yacu. Nzabasobanurira akantu ku kandi uko wafungura account muri OSP maze nawe ubashe kuba wakorera amafaranga. Tugiye gukora log in kuri email yacu cyangwa se icyo twakita account yacu. Turi buze kuba twarebamo nimero, twashyiramo hano hambere ni nimero yo wafunguye nyine kwiyandikisha. Nzabasobanurira akantu ku kandi maze ubashe nawe kuba nawe wakorera muri iyi business. Ni nziza cyane, abantu benshi barabimenya bakayihisha, ariko ubu ngewe nibwo ubu ngubu tugiye kuba twatangirana n'iyi business. Nararebye ndavuga ati iyi business ko nyimazemo igihe akaba nta kibazo, ubu ngubu ntabwo nabishangira bagenzi banjye baba batabimenye. Ubwo ngubwo nawe uri buze kumbwira niba ushaka ko bafatanye nawe ukabasha kuba wakorera amafaranga. Icyo gihe rero uri buze kuba wabimbwira muri komenti, wakandika muri komenti maze nawe tukabasha kuba twafatanya. Urabona hano tumaze kuba twakora log in, twinjiye muri business yacu. Product zirimo hano. Hano ukanda hano haba handitse invest. Hasi haba handitse invest, haba hari izindi product ahangaha. Ahangaha ni kubaka timu, ahangaha ni many accounts. Aha ni aho ubona amafaranga yawe uko ikigereranyo cy'uko uba waragiye ukora. Icyo tugiye kuba twarebera hamwe, tugiye kuba twarebera hamwe uko watransaction amafaranga. Nyine zina account yanjye ahangaha nago mbashije kuba nahita nyibereka, nzayibereka muri video igiye kuba yakurikira uko bimeze. Gusa iyi ahangaha twaba ducugikiye ahangaha kugira ngo video yacu itaza kuba ndende cyane. Ahasigaye iyindi video ngiye gutashyiraho mu mwanya ni sobanura neza yerekana uburyo ki washyiraho amafaranga maze ukagura product. Kurikira ukande subscribe mu yindi video utaza gucikwa.